Amakuru atugeraho aturuka mu murwa mukuru w'igihugu cy'u Burundi Bujumbura, ndetse hakaba n'andi makuru atugeraho aturuka neza Igitega. Aha hose haravugwa inkuru imwe, ni inkuru yateje abantu inkeke ndetse ikomeza gutuma abantu bibaza ko bikomeje kugenda abivugwa. Perezida w'igihugu cy'u Burundi Son Excellence General Evariste Ndayishimiye Elias Neba, uyu kandi akaba ari umwe mu bagiye bakura ibitendo bikomeye cyane ndibukugarukireho, ariko kandi amakuru atugira haravuga neza ko uyu mugabo amaze hafi umunsi wuzuye yaburiwe irengero. N'amakuru avuga neza ko Perezida nyene cyubahiro General Evariste Ndayishimiye yaburiwe irengero mu munsi w'ejo mu gitondo. Kugeza kuri ubu ngubu nta uza haherereye. Bamwe bati uyu mugabo byagenze bite, ni iki cyamubayeho kugeza ubu? Nta ruzinduko, nta kintu kidasanzwe kigeze kigaragara nko kuba yasohoka igihugu. N'amakuru agezweho akomeje guteza benshi inkeke acicikana aba hafi b'uyu mugabo. Biravugwa neza ko no mu rugo we nta uhari. Ibi benshi bagakomeza kugenda bihuza n'imyivumbagatanyo ikomeye cyane imaze iminsi muri leta majoro y'iki gihugu cy'u Burundi, aho abasirikare batamwumvaga ndetse bakomeje kugenda bamwereka neza ko batishimiye imyanzuro yagiye afata, imwe yo gukura abayobozi mu nshingano, abasirikare bakuru akaza kubahindurira inshingano ndetse abandi akabicaza. Ibi byose benshi bakabihuza nuko uyu mugabo kandi amaze iminsi ari ku gitutu gikomeye cyane cy'abarundi muri rusange, by'umwihariko abasirikare bakomeza kumushinja kubacuruza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubundi ubusanzwe perezida ashobora kumara iminsi atagaragara mu ruhame ndetse akamara iminsi afashe ikiruhuko cyangwa se afite ibindi arimo by'akazi, ariko uyu we siko bimeze, kuko bivugwa neza ko aba hafi ye ba hafi cyane nabo bakabaye bamenya niba ari mu kiruhuko cyangwa se niba hari izindi nshingano yagiyemo z'akazi, by'umwihariko hanze y'igihugu, kuko ubu ngubu kumubona bisa naho bigoye niwe mu rugo. Uyu mugabo nta na kimwe kigeze kiba, bisa nkaho biteje inkeke. Bamwe bati ese yaba yarafunzwe n'inzego za gisirikare, ese byaba byaragenze bite ko yari amaze iminsi avuga neza ko hari abo bayoborana bagenda bagerageza kumutembagaza ku butegetsi ariko ntibikunde. Ibi biteje inkeke Uburundi. Benshi baravuga neza ko nyene cyubahiro kugeza kuri ubu ashobora kuba atakiri kuri ubutaka bw'u Burundi, ariko nanone hakibazwa aho yagiye mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane. Ubundi urugendo rwa perezida ashobora kurukora mu ibanga, ariko ahangaha nta n'umwe n'abari hafi ye uretse umugore we ushobora kubisobanura. Gusa nta cyaravuga, nta n'icyaratangaza, ntaranagaragara atakavuga neza ko yabuze umugabo we. Ibi nibyo bikomeje gutera benshi cyane urujijo. Bivugwa neza ko uyu mugore we ashobora kuba ari mu rugo ndetse akomeje kugenda akora akazi ke nk'ibisanzwe, ndetse benshi bakavuga neza ko uyu mugore mu gihe haba habaye ikibazo gikomeye cyane ari mu basobanura aho perezida ari, kuko bigaragara neza ko adahangayikishijwe n'uko umugabo we atari kuboneka. Ibi rero benshi bakaza kubihuza n'ibibazo bikomeye cyane bimaze iminsi biri ku butaka bw'u Burundi, urupfu rwa minisitiri w'itumanaho ndetse n'itangazamakuru Gabi. Bivugwa neza ko yishwe n'uyu mugabo uyoboye igihugu cy'u Burundi. Izindi nzego za gisirikare zimaze iminsi zishyirwaho igitutu gikomeye cyane, bavuga neza ko uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo ari we ukomeje kugenda agaragara asa naho agumura ndetse ashyiramo imyumvire mibi perezida w'igihugu cy'u Burundi General nyene cyubahiro Evariste Ndayishimiye. Kugeza kuri ubu ngubu rero haravugwa inkuru itari nziza. Bamwe bavuga neza ko ibi bitaza kurangira neza, kuko kumara hafi amasaha 24 perezida atazi aho aherereye. Bamwe bakomeza kuvuga neza ko ari ikibazo gikomeye cyane. Bamwe bakavuga neza ko ahangaha hashobora no kuza guturuka ikimeze nka kudeta, uyu mugabo akaza gutembagazwa ku butegetsi nk'uko yagiye abyivugira kenshi ko bagerageza kumuhirika. Ibi rero bikaza kugenda bisa naho biza gushyira ku nkeke inzego z'umutekano. Bivugwa neza ko zatangiye akazi ko kugerageza gukurura amakuru binyuze no mu butasi aho uyu mugabo yaba aherereye. Ibi rero biranagaragaza neza ko nyine benshi mu bagakwiye kuba bazi aho perezida ari niba inzego z'umutekano ndetse na bamwe mu bashinzwe umutekano we wa hafi, uretse abatari kugaragara nabo batazwi aho bari. Uyu mugabo bivugwa neza ko nta n'umwe uza aho ari uretse umugore ushobora kubimenya. Inzego z'ubutasi ntabwo ziragira icyo zitangaza, gusa bivugwa neza ko habaye nko guhumuka muri aya masaha, kuko kuva ku munsi w'ejo nubwo perezida atagaragara
atagaragara mu ruhame umunsi ku munsi, ariko abashobora gukora muvoma akava hamwe akajya ahandi, kandi perezida ntashobora kugenda ngo biyobekane, ndetse kuva atari we mu rugo akaba atari ku ngoro y'umukuru w'igihugu. Benshi bakavuga neza ko atanasohotse iki gihugu. Benshi bari kwibaza aho General Evariste Ndayishimiye aherereye. Ni mu gihe abasirikare bakomakomeye muri minsi ishize bamaze iminsi batavuga rumwe n'uyu mugabo, ndetse bagaragaza neza ko yakomeje kwigwizaho imitungo, ndetse agerageza kugira ngo ahahamure abatavuga rumwe nawe ndetse batumva kimwe nawe ibintu, akomeza kugenda abakura mu nshingano bakabaye bakura, ndetse kugira ngo badakomeza kugenda bamushyiraho igitutu. Kugera kuri ubu rero biragaragara neza ko General Evariste Ndayishimiye ashobora kuba ari mu mazi abira, kuko niba atari igihe we yafashe akajya ahantu hatazwi na buri umwe, ndetse aho bivugwa neza ko ashobora kuba ari kumwe n'abarinzi be bagera kuri 4, koko niba ari ahantu ari, kuko byamaze kugaragara neza ko aho ari hose nta n'umwe uhazi, uretse umugore ushobora kuba uhazi, gusa nawe ntabwo bihamwa neza ko ahazi, ahubwo nuko atari dekarara ngo atangaze avuge neza ko yabuze umugabo we, ahubwo abarinzi bagera kuri 4 bamuba hafi umunsi ku munsi nibo bitaramenyekana nabo aho bari. Nta makuru ahari yerekana neza ko bari kumwe, nta n'amakuru yerekana neza ko batari kumwe, gusa igihari ni kimwe: perezida w'igihugu cy'u Burundi ashobora kuba ari muri danje cyangwa se ari mu kiruhuko. Gusa amahirwe menshi aragaragaza neza ko nyene cyubahiro ashobora kuba atari mu bihe byoroshye nk'uko amakuru ari kugenda abigaragaza. Ibi birakomeye cyane, ariko ntabwo dukomeza kugenda tubivuga byonyine, kuko turaza kugenda tubibabwira mu makuru yacu ari imbere, tubamenyesha uko bimeze, niba amakuru yaba yatangaje iki. Gusa bamwe baravuga neza ko uru rugamba rwo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo narwo ubwarwo rutamusiga amahoro nk'uko bigaragara. Reka twisubire mu makuru agezweho ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho tugenda dusobanukirwa n'andi makuru ari kuvugwa mu mutekano ndetse na diplomasi muri aka karere. N'amakuru atugeraho akomeye cyane aturuka muri Kivu y'Amajyaruguru, ndetse akaza kuba ari amakuru ateye ubwoba, ndetse aturuka nyine hano muri teritwari ya Masisi ahitwa ku Mushaki. Ni inkuru zigaragaza neza ko ibitero bikomeye cyane by'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC byongeye kwibasira ibi bice, by'umwihariko ibice bisanzwe bituyemo abaturage. Drone z'intambara zo mu bwoko bwa kamikazi, izo mu bwoko bwa C4 zamaze kurimbagura abaturage bari mu isoko. Ibi byo twamaze kubibabwira, ni inkuru yamaze kumenyekana, yabaye kimomo, ndetse n'ibyaha bikomeye cyane, n'amakosa. Abaturage benshi cyane bishwe n'ibi bitero by'igisirikare cya leta ya Kongo, ariko kandi kigezweho biravugwa neza ko hashobora kuba hari abayobozi bagera kuri 2 aba AFC 23 bamaze kugwa muri ibi bitero ku buryo budasubirwaho. Aba ni bande ndetse byagenze gute? Ibi ndaje mbikubwire. Yaba ari inkuru uncamugongo nyuma yuko Generali Sultani Makenga akomeze kuvuga neza ko bari guhangana nuko bakigobotora iyi ngoyi ya Kisekedi, ndetse bagakuraho leta y'abaginga. Bisa nkaho abo yita abaginga bakomeje kubagabaho ibitero, ariko kandi batarobanuye bahereye mu baturage. Iyi nkuru ni inkuru ikomeye cyane, ndi bugusobanurire ibi ngibi. Nyuma y'urupfu rwa Lieutenant Colonel Wiringoma waguye mu bice bya Rubaya, nawe yishwe n'izi drone, amakuru avuga neza ko hashobora kuba habaye ikindi kintu gikomeye cyane muri AFC 23. Ndakubwira abakekwa bamaze kuba bahitanwa n'izi drone, ariko kandi nta makuru ataraba confirme, kuko 23 ntirasohora official communique ibimenyekanisha. Ngira ngo murabizi no ku rupfu rwa Wiringoma itangazo ribimenyekanisha ryasohotse hafi iminsi 2 imaze gushira. Ubu rero nabwo ndaje nkubwire ibivugwa, nanone nibivugwa kuko nta confirmation ihari n'igisirikare cya leta ya Kongo, ntabwo kirabyigamba. Gusa n'ababibonye ibi bitero ku Mushaki neza mu isantere ndetse no mu isoko, bivugwa neza ko byakoze ibara. Nanone ndakubwira neza ko hakurya muri Kivu y'Amajyepfo ibitero bikomeye cyane by'igisirikare cya leta ya Kongo byongeye kwibasira ibice birimo Kabunambo ndetse na Prene, aho 23 ifite akazi gakomeye cyane ko guhangana n'ibi bitero bikomeje kuyigabwaho. Nayo ikomeje kugaragaza neza ko kubihagarika yabigize intego, ikomeje kugenda ibiburiza
kugendamo nk'uko bigaragara. N'inkuru zisobanura byinshi cyane umutekano, politiki na diplomasi. Twinjirane ku bijyanye n'ibiri kuvugwa ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko kandi muri Kivu y'Amajyaruguru ahari hamaze igihe hari ituze muri ibi bice bya teritwari ya Masisi, ndetse abaturage batuye mu bice bya Mushaki, Ngungu, Minova, epfo wamanutse ugana za Sake wegera za Goma, nanone za Ruvunda na Nturo. Ibi ni ibice byose bikikije ku Mushaki, kandi ni ibice bisa nkaho ari amasantere akomeye cyane akorerwamo ubucuruzi. Ku Mushaki ni hamwe mu hahahira abaturage babarizwa muri ibyo bice byose nk'ubwe, ndetse n'ibicuruzwa bimwe byerekeza mu mujyi wa Goma biba byahinzwe n'abaturage bo ku Mushaki ndetse no mu nkengero zaho nk'uko bigaragara. Isoko ryaremye, ariko mu kurema igisirikare cya leta ya Kongo ntabwo cyakomeje kugenda kibabanira. Abaturage bongeye koherezwamo ibibombe byarashwe na drone ebyiri, ndetse izi nizo zarashe mu isoko, indi imwe ibasha kurasa hanze y'isoko, ariko nanone mu baturage mu mudugudu usanzwe utuwe. Birahurira he no kuba hari abayobozi ba AFC ba 23 bashobora kuba bamaze kuba bangirikira muri ibi bitero cyangwa se bagirwaho ingaruka n'ibi bitero. Ibi biravugwa ni neza binugwanugwa ko hari abayobozi babiri ba 23 ndetse bashobora kuba barimo n'uwitwa Lawrence Kanyuka. Ibi rero bikaza kugenda bitera ubwoba bamwe bakomeza kugenda bavuga neza ko iyi nkuru ariyo, abandi bati iki ni igihuha. Lawrence Kanyuka ntabwo yari muri ibi bice, nyamara igisirikare cya leta ya Kongo cyo benshi bavuga neza ko mu kurasa muri ibi bice cyari cyaketse ko hari abayobozi, ariko nyuma y'uko babonye ko nta tageti bari kugeraho biyahuza kurasa mu baturage. Uyu muyobozi wa 23 benshi bakomeje kunugwanugwa ni Lawrence Kanyuka, ariko benshi baremeza neza ko ari igihuha gikomeye cyane cyatangiye kwigambwa na za Wazalendo, ariko nanone ntabwo twabirenza amaso kuko n'inkuru yawe Ringoma yatangiye ari igihuha. Byagenda bite mu gihe iyi nkuru yaba ari ya nyayo? Intambara yabigiye gutangira bundi bushya, kwihorera gukomeye cyane nk'ibyo twabonye biba kubwo Ringoma yapfaga. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo babigendeyemo bafite amapeti makuru, abasenior officers ndetse n'abandi bagabweho ibitero bikomeye cyane byo kwihorera, ama operasiyo atandukanye yaba muri Kivu y'Epfo ndetse na Kivu ya Ruguru. Kuri ubu rero igisirikare cya leta ya Kongo kibaye cyakoze iri kosa nanone, nubwo tutarabihamya 100%, hashobora kuza kuba ikintu kidasanzwe. Twakongera kumva ibiturika biremereye, ibitero bya AFC 23, operasiyo z'udushoka ndetse n'ibiziriko nk'uko byagaragaye, maze abahedinze urugamba ndetse n'abayobozi b'iki gisirikare bakongera kugorwa nk'uko bagowe ibyumweru bigera kuri 3 nyuma y'urupfu rwa Ringoma. Twahoraga tubabwira inkuru zikomeye cyane zigaragaza neza ko iki gisirikare cyakoze ibara ukwihorera gukomeye cyane kurukuba, ndetse bisa naho bidasanzwe. Ibi rero biragaragaza neza ko AFC 23 ubu isa naho nta kibazo ifite, nubwo Wazalendo zatangiye zo kwigamba iki gitero kandi atarizo zagikoze mu by'ukuri, kuko Wazalendo ntabwo zikoresha izi drone, ni drone zikoreshwa n'abacancuro ndetse na bamwe mu babafasha nk'uko bigenda bigaragara. Benshi bakavuga neza ko rero izi nkuru zikomeje gusirikira nta gihamya zihari, ariko nanone akaba atari inkuru zo kwirengagiza, kuko nanone 23 nayo ntabwo irabyemeza cyangwa ngo ibinyomoze. Muri Kivu y'Amajyepfo ubwo twigarukiye mu bice byegereye umujyi wa Uvira, ubwo turavuga Kabunambo, niho habereye imirwano ikomeye cyane, ndetse n'abijombo humvikanye imbunda zigera kuri 2 zarasaga amasasu zikiranya, ariko ntabwo byatinze. Ni igitero gikomeye cyane, bivugwa neza ko ingabo za leta zari zagabwe ku birindiro bya AFC 23, ariko biza kurangira izi ntare za Sarambwe zibashije kwihagararaho mu buryo navuga neza ko buri straight, ndetse uburyo bwaboroheye cyane nk'uko byagiye bigaragara. Aba basirikare kandi bikavugwa neza ko bakomeje kugenda bagaragaza neza ko bafite imbaraga zidasanzwe, ariko kandi 23 nayibasha kubahagarika nta nkuru. Ibi rero biragaragaza neza ko ibitero bitigeze bihagarara mu bice bitandukanye, ndetse 23 nayo ntabwo yigeze yirara ngo yumve neza ko hari agahenge na gatoya gahari, kuko yahise iburizamo ihagarika ibi bitero byari biyigabweho.
nyuma y'ibyavuzwe byose nanone amakuru agaruka ku bijyanye no kuba M23 ikomeje kugenda yerekana ibyo Tshisekedi ari gukora, bakerekana neza ko habaye hakorwa icyo gucamo Kongo kabiri nk'uko AFC M23 Alliance Fleuve Congo yamaze kugenda ibyifuza. Ibitero byo kumushaki, ibitero bya Minembwe, ibi kandi bikaba ibitero bikomeye cyane igisirikare cya leta ya Kongo kigaba mu baturage bitari ku birindiro by'igisirikare cya AFC M23. Ibi byose byongeye kuba ikindi kimenyetso kimusiga cyemeza neza ko M23 yamaze kunoza umugambi ndetse noneho amadosiye yamaze kugenda yegeranywa. Ino ntabwo byoroshye na gatoya, kuri ubu amakuru aravuga neza ko gucamo Kongo kabiri ibi ngibi ndetse biri gutinzwa, mu gihe kwemeza ibi ngibi ntacyo bisaba kuko bisa nkaho byamaze kwigaburamo. Uretse igice cya Uvira mu mujyi honyine M23 yahita yigarurira mu masaha make, ya ibindi bice byose bisa naho bifite umupaka ndetse hakurya no hakuno hakontororwa n'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'ahakontororwa n'ingabo za AFC M23. ni ahantu hagaragara nkaho hatandukanye. Benshi bakavuga neza ko nta kiza kugorana bakata imipaka kuko n'ibihugu bihana imbibi n'iki gice cya Kivu, yaba Burundi, u Rwanda, Uganda ndetse na Tanzania n'igihugu cya Kongo. Ibi byose ni ibintu bigaragara ahatanyura amazi, hari imipaka yindi isanzwe izwi yahanaga igihugu cya Kongo n'ibi bice. Inkuru ziravuga neza ko kugeza ubu nyuma y'uko igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje gukora amabara atandukanye nk'ubu n'ibitero byo kumushaki ndetse n'ibindi bikomeje kugenda bigaragara, benshi bagaragaza neza ko iki gisirikare cya leta ya Kongo cyakabaye gihanwa ndetse icyitwa gucamo Kongo kabiri hakabaho Kivu Republic ya M23 bigashyirwamo agatege nk'uko byamaze kugenda abigaragazwa. Kivu Republic nimara gushingwa ndetse ikemezwa, dore ko bivugwa neza ko na bimwe mu birango byamaze kugenda bigaragara, hazabaho ikimeze nko gucamo igihugu nyine bizaba byarangiye, ariko hazabaho icyo gushyiraho ingamba nshya ndetse no gushyiraho imipaka itagomba kuvogerwa n'uwo ari we wese nk'uko bigenda bigaragara. Uwazakora ikosa rikomeye cyane nk'ubu Tshisekedi akaza gufata umwanzuro wo gutera ibi bice mu gihe haba hamaze kugaburwamo, uyu mugabo yafatirwa ibihano bikomeye cyane bitewe n'uko aba yamaze kuvogera ubusugire bw'ikindi gihugu. Ibi benshi bavuga neza ko ari byo byabasha kuba bikemura iki kibazo cyo kwicwa kw'abaturage, ndetse M23 yamaze kugenda igaragaza neza ko icyo yifuza atari ubutaka ndetse n'ubutegetsi mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Icyo yifuza ari ukubona abaturage batuje babanye ndetse nta gitutu, ndetse basa naho bameze nkaho bari iwabo, kuko abaturage bo kuri ubutaka akenshi baba basa naho ari impunzi kandi bari ku butaka bwabo. Ibi byose bikagenda bishyirwamo imbaraga n'iyi leta ya Tshisekedi. Ni inkuru igezweho rero yemeza neza ko AFC M23 Alliance Fleuve Congo yamaze kuba yashyiramo imbaraga, ndetse ubu ngubu tuvuga n'isaha ku isaha, umunsi ku munsi hashobora kuza kumvikana ikimeze nkaho izi process zatangiye, ndetse Tshisekedi n'ingabo ze bamaze guhabwa warning ndetse n'ingabo z'abarundi bakaza guhabwa warning yo kuba batemerewe kongera kugaba igitero ku butaka bwa M23. Uwabikora akaza gufatwa nk'uwarenze ku mategeko agenga imipaka ndetse akaza kuba yahungabanyije ubusugire bw'igihugu kindi. Ibi rero byose bikaza kuba byagabanya igitutu ndetse no kuvogerwa kw'aba baturage. Abaturage ibi barabyumva cyane, ariko bakavuga neza ko byakabaye bikorwa bikareka gutinda, ariko nanone ni process zigeze kure. Benshi bavuga neza ko M23 ibi bimazemo amezi arenga 7 igerageza kubikoraho, none bikaba bigiye kuba byajya byakunda nyuma y'uko Tshisekedi yitangiye confirmation ya nyuma yerekana neza ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bakomeje gukora amabara bafatikanyije cyangwa se batumwe na leta ya Kinshasa nk'uko bigenda abigaragara. Benshi baragaragaza neza ko uko urugamba ruhagaze kugeza ubu mu by'ukuri igisirikare cya leta ya Kongo cyagiye kirushwa mu bice bitandukanye, ndetse cyagiye kirukanwa mu madefense akomeye ndetse atandukanye. Aho benshi cyane rero babihuza nuko ibi ari byo biri gutuma igisirikare cya leta ya Kongo kimara kuba cyaza kugaba ibitero bimeze nko kwihimura mu baturage. Benshi bakavuga neza ko izi ngabo za leta ya Kongo impamvu zigaragarana ubugome ndengakamere ari uko zigaragaza neza
ko ntacyo zitayeho uretse kumva ko zikontorora ibi bice. Iyi ni filozofi ya Tshisekedi ukomeje kugenda yohereza ingabo ze kwica ndetse no kurimbura aba baturage. Benshi baravuga neza ko M23 yamaze kwibikaho bimwe mu birango birimo idarapo, ariko kandi n'ibindi bimenyetso byerekana neza ko ahangaha hagomba kugaburwamo yaba igipolisi, inzego z'ibanze ndetse n'inzego zisumbuyeho. Ibijyanye n'umutekano byo byamaze kuba byagirwa intego. Benshi bakemeza neza ko iki ari cyo kibazo cyonyine cyangwa se cyakabaye gikemuka maze kikaza kuba igisubizo, mu gihe kuba M23 ifite ubu butaka byari byarabaye ikibazo gikomeye cyane kuri leta ya Tshisekedi. Abarundi hakurya by'umwihariko General Evariste Ndayishimiye nyene cyubahiro Son Excellence akomeje nawe kujya ku gitutu gikomeye cyane. Aravuga neza ko mu gihe M23 yabibashije kuba yagira iki gice cyayo ndetse ikaza kuba yagira nk'ubutaka yigengaho, byazamugora cyane guturana nayo mu gihe we yikeka, kubera ko yakomeje kugenda yihemukira ndetse yigabaho ibitero mu bihe bitandukanye. Abakeka ku isaha n'isaha yamuhindukirana nayo igakora revenge ikamwihoreraho, ndetse ibi bigakomeza gutuma agira igitutu gikomeye cyane. Imipaka itandukanye igihugu cy'u Burundi gihana na Kongo imyinshi iri ku butaka M23 ikontorora, uretse uyu mujyi wa Uvira nawo ushobora kuvamo isaha ku isaha nk'uko amakuru aturuka kwa buriya butaka abivuga. Kavimvira, Gatumba, aha niho henshi habarizwa ibirindiro by'ingabo za leta y'u Burundi, kuko niho hafatwa nk'umupaka iri main, ndetse benshi bakavuga neza ko M23 ubwizaba iri kurebana ifesingana n'izi ngabo za leta y'u Burundi. Bamwe bari hakurya abandi bari hakuno, batandukanywa n'akabariyeri gatoya. Ibi ari igitutu gikomeye cyane kuri leta y'u Burundi. Ibi byose kandi bikaza kugenda byegekwa kuri perezida w'iki gihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, wakomeje kugenda ashimangira neza ko kohereza ingabo ku butaka bw'igihugu cya Kongo ari bimwe mu bintu atapfa kureka kugeza igihe M23 yaba yamaze kuba yagira repubulika yigenga, nk'uko process zigeze kure biri kugenda abigaragara. Ni ibitero bikomeye cyane rero byongeye kuba ku Mushaki. Namakuru agezweho none hasobanura ibijyanye n'igitero gikomeye cyane igisirikare cya Repubulika ya Kongo FARDC cyongeye kugaba mu bice bituyemo abaturage, by'umwihariko mu isoko rya Mushaki. Ni inkuru y'akababaro cyane ahangaha muri teritwari ya Masisi, neza muri Kivu y'Amajyaruguru. Igisirikare cya leta ya Kongo FARDC cyongeye gukora ibara rikomeye cyane. Ni ibyaha noneho by'intambara ndengakamere, uburimbuzi. Benshi batimeruka ku Mushaki. Izi drone ziraza guhagarikwa nande? Ni drone zigera kuri 5 nk'uko amakuru bigaragaza, zaje mu bihe bitandukanye. 3 ziza kugera ku ntego, zibasha kurimbura abaturage bari mu isoko ryo ku Mushaki ndetse no mu nkengero zawo. Biragaragara neza ko Tshisekedi n'ingabo ze bakomeje gukora ibyaha by'intambara byo kurimbura abaturage babipanze. Abaturage kandi bakomeje kuboroga bavuga neza ko abarenga 60 bamaze gupfa, abandi bakomeretse ndetse hari n'abarenzwe y'itaka. Ibi byose bikaza kugira ingaruka zikomeye cyane. Uribaza ngo byagenze gute? Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyafashe umwanzuro ugayitse, umwanzuro twavuga neza ko ari umwanzuro wo kurimbura. Benshi batangiye kubyita itsembatsemba muri ibi bice. Iki gisirikare kandi cyongeye gukora ibingibi nyuma y'ibindi bikorwa bitandukanye. Benshi bavugaga neza ko byibasira Minembwe gusa ndetse bashaka kurimbura Abanyamurenge, nyamara bisa nkaho Tshisekedi n'ingabo ze nta mutima abafite neza, kuko ibingibi ni ndengakamere. Reka nkubwire uko byagenze. Namakuru agezweho yemeza neza ko muri Kivu y'Amajyaruguru, muri teritwari ya Masisi ahitwa ku Mushaki, ngira ngo nahazwi cyane, isantere nini cyane, ndetse hari n'isoko rihuriramo abaturage baturutse mu bice bitandukanye, nk'ayitwa Ruvunda, ayitwa Ngungu, ndetse hari n'abaturuka Minova baje kuzana ibicuruzwa muri ibi bice. Abaturuka Nturo nabo uru rugendo bararukora, bose bakaza gutunda iri soko ryo ku Mushaki riba rihuriwemo n'abaturage ibihumbi n'ibihumbi. Amakuru agezweho rero aremeza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyamaze gukora ikosa rikomeye cyane ryo kohereza drone muri ibice. Drone zaje ni nyinshi cyane, ariko bivugwa neza ko izigera muri 3 arizo zabashije gukora ibara ndetse n'ibitangaza, dore ko 2 zabashije kurasa mu isoko neza, indi
Karasa muri karitsiye mu mudugudu utuyemo abaturage ahangaha ku Mushaki. Benshi bakagaragaza neza ko ibi ngibi noneho byongeye gukorwa nk'uko mu 23 yamaze kubigaragaza, ivuga neza ko ibi ari ibyaha by'intambara bidakwiye kwihanganirwa n'amahanga, noneho mu gihe igisirikare cya leta ya Kongo kiri kugaba ibitero ku baturage kigamije kubarimbura. Abapfuye ni benshi cyane. Ubutabazi bw'ibanje burimo burakorwa na Croix Rouge ndetse n'indi miryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ariko bisa nkaho byagiye bigorana bitewe nuko ibi bice biri kugwamo imvura. Twavuga neza ko ari nyinshi cyane kandi imihanda yo muri ibi bice aba ari igitaka gusa nkuko bigenda bigaragara. Gusa iyi santere ya Mushaki ni santere n'ubundi itabayemo ibi bwa mbere, ngira ngo imirwano ikomeye cyane yabaga mu nkundura ikomeye cyane ubwo mu 23 yari iturutse Ruvunda ndetse na Nturo yerekeza Mushaki kugira ngo imanuke Ngungu na Minova igere Sake Goma. Ahangaha naho habereye imirwano ikomeye cyane, ngira ngo ku Mushaki hapfiriye abarundi ndetse n'igisirikare cya FARDC mu mirwano ikomeye cyane mu 23 yari irimo imanuka uyu muhanda werekeza Minova na Sake hafi, ndetse bivugwa neza ko ahangaha ariho hagiye haraswa na SKOI 25 muri iyi ntambara ubwo yari ishyushye cyane mu 23 haburaga igihe kingana n'amezi nkane ngo igere mu mujyi wa Goma. Ibi kandi byisubiyemo igisirikare cya leta ya Kongo kuri ubu ngubu kirashinjwa kuba cyarashe mu baturage nkana ndetse kikabikorana ubugome ndengakamere, kuko mu isoko nta basirikare ba 23 bafitemo ikigo ndetse nta birindiro biri muri iri soko kandi nta mudugudu utuyemo abasirikare ba 23. Ibi rero byagaragaje ubugome ndengakamere. Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Facibeto, perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yakoranye iki gitero. Ubu tuvugana imiryango igiye itandukanye yamaze guhaguruka yerekana neza ko yamaganye ndetse yitandukanyije na Tshisekedi, ariko mu 23 yo isohoye itangazo rya kabiri official communique baramenyesha abatuye ku butaka bwa Kongo bose ndetse n'abari imahanga ko Tshisekedi afite gahunda yo gutsemba abaturage nk'uko ari kugenda bigaragaza. Bongera gukangurira imiryango ishinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu kuba Tshisekedi yagezwa mu nkiko akaza gukurikiranwa kuri ibi byaha by'intambara bikomeye cyane akomeje kugenda akorera aba baturage, by'umwihariko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri ibice, ndetse uretse ko atarobanura. Ndetse biravugwa neza ko ubu tuvugana hongeye kumvikana drone mu kirere cya Minembwe, ubwo ni muri Kivu y'Amajyepfo, naho bisa nkaho Tshisekedi yamaze gusinyira kuba yakora ikimeze nk'imeruka. Ibi byose ariko benshi bavuga neza ko abifatikanyijemo n'ingabo z'abarundi ndetse n'abacancuro bakomeza kugenda bakoresha izi drone. mu 23 ubu tuvuganira guhangana n'abari bo bose bagerageza kongera ko bafite ibirindiro mu birometero bya hafi neza muri iyi teritwari ya Masisi. Mu bice bitandukanye bya Nyiragongo haravugwa ibiturika biremereye, aho benshi cyane bemeza neza ko ari 23 ikomeje kugenda advancing igerageza kuburizamo ibitero bindi by'izi ngabo, dore ko n'abazarendo ngo bari bamaze kwitegura gushiringa bakamanuka mu bice bituyemo abaturage. Ku Mushaki ni hamwe muri karitsiye zishyushye ndetse zibamo ibyo twakita nkaho ari isoko rigaragaramo ibiribwa ndetse n'ibindi abaturage bakenera umunsi ku munsi. Kuza gukora iki cyaha cyo kurasa mu baturage ibi ngibi byonyine ni ukubereka neza ko bagomba kubaho bikanga, bagomba kubaho basa naho bafite umutima uhagaze bakeka ku isaha n'isaha bagabwaho ibitero. Bibaye mu gihe hari hamaze igihe hari agahenge k'imirwano nta biturika muri ibi bice. 23 yaramaze gusekiriza uduce twose turimo umutekano, nyamara kidobya FARDC Tshisekedi n'ingabo ze za Kinshasa zongeye gukora ibyaha bikomeye cyane by'intambara byo kwibasira abaturage. Aba baturage bazagira umutima usa naho utuje. Bigenze bite ko bisa nkaho Tshisekedi yakomeje kubagenda runono? Amakuru kandi aragaragaza neza ko AFC 23 iri gukora ibishoboka byose ngo itanga ubufasha kuri abaturage ndetse n'imiryango yagizweho ingaruka n'ibitero bikomeye cyane nk'uko biri kugenda abigaragazwa n'ibinyamakuru ndetse n'abari ku butaka bwa Mushaki. Nk'uko bigaragara Mushaki ubundi yari ituje nk'ibindi bice byose, ariko kidobya abashije kuza kubabuza ituze n'umudendezo.
Amafoto n'amakuru bikomeje kugenda bisirikira ku mbuga nkoranyambaga bigaragaza neza ko umutwe wa Alliance Fleuve Congo AFC 23 iyi ngiyi yamaze gutanga ibihano bikomeye cyane ku ngabo za leta ya Congo ndetse n'igisirikare cy'u Burundi. FARDC ndetse na FDNB bongeye kwisanga mu marira n'ibihombo bikomeye cyane, ni mu gihe abenshi mu bakomando ndetse n'abasenior officers basanzwe bayobora urugamba bari bateranyirijwe ibikoresho birimo amamodoka y'intambara yo kubacungira umutekano ndetse no gukora déplacement berekeza mu bice biri kuberamo imirwano. Ubwo ni ku ruhande rw'abarundi ndetse na FARDC nkuko bakorana ibi bikoresho byiganje mu izi modoka bari kuzajya babikoresha ndetse basirikira mu bice bitandukanye. Harimo imodoka zigera kuri 2 za bulletproof, izi zidatoborwa n'amasasu. Harimo kandi n'izindi modoka zigerwamo nk'ama pick-up ndetse n'ahandi hagenda abashaka kuba bagendana n'abayobozi ariko biganjemo ababacungira umutekano. Inkuru igezweho iragaragaza neza ko ibi byose byamaze guterwa amamine ndetse na 23 byahiye byakongotse nkuko bitangazwa. Imodoka zigera kuri 2 nizo zababaje cyane iki gisirikare cya leta ya Congo. Bivugwa neza ko aba bakuru mu gisirikare bibabihawe kugira ngo bakomeje kugenda bakurikirana uko urugamba ruri kugenda, kuko byagaragaye neza ko bamwe mu bayobozi b'igisirikare cya leta ya Congo bagiye bagabwaho ibitero na 23 mu bihe bitandukanye bakicwa, ndetse tutibagiwe n'ingabo z'abarundi bagiye bicwa mu bitero ba 23 yagiye bagabaho. Kuri ubu ngubu rero bisa nkaho bari babonye icyo kubafasha gukora déplacement kandi hari mu buryo bumeze nkaho hari ubwirinzi, ariko ntabwo bibakundiye kuko ibishya birahiye ibipfa birapfa. Ariko kandi bigatangazwa neza ko ibi ngibi bishobora kuba byakozwe mu buryo bw'akagambane. Ni gute uyu muhanda 23 yawugezemo ikaza gushyiramo iyi mitego irimo amabombe nkuko bigenda bitangazwa? Imodoka zigera kuri 3 zahiye zirakongoka. Bivugwa neza ko abasirikare babashije kurokoka bo ari benshi bitewe nuko izi modoka zari zifite ikimeze nk'ubwirinzi babashije kuba bazivamo, ariko kandi bikavugwa neza ko ama pick-up agera kuri 2 yo yahiye yakongotse ndetse n'izi modoka zisanzwe zifite ubwirinzi zidatoborwa n'amasasu zangijwe ku buryo bukomeye cyane mu gice cyo hasi, ndetse bivugwa neza ko nta kongera gukoreshwa. 23 yongeye guca intege igisirikare cya leta ya Congo completely. Noneho benshi baravuga neza ko bisa naho birangiye kongera gupanga ibi bitero bizenguruka ibice 23 iherereyemo. Izi modoka kandi zari kugira ingaruka zikomeye cyane ku batuye imurenge Mikenke ndetse n'ahandi nkuko bigenda bigaragara mu mugambi mubisha, kandi benshi bagakomeza gushimangira neza ko izi modoka zari kuzagira ingaruka zikomeye cyane, kuko aba bayobozi b'urugamba bari kuzajya bazenguruka bagenda bareba uko urugamba rumeze ndetse bakaza kugenda batanga amakuru, ariko bisa naho byabagoye ku buryo bisa nkaho no kongera gukorwa bitazakunda. Ibi birashyira igitutu, ubwoba ndetse na pressure bikomeye cyane ku basanzwe bari imbere ku rugamba ku mirongo y'imbere, nkuko bikomeza kugenda bigaragara ndetse bigatangazwa na bamwe mu basirikare biganjemo abarundi bavuga neza ko uru rugamba aho rugeze rudakwiye kurwanwa n'umunyamahanga. Abene gihugu ngo bakwiye kuba bashyira hamwe bakagerageza guhangana na F23 nubwo bisa nkaho badafite ubushobozi bwo kuyitsinda. 23 ikomeje kubatega imitego mishibuka ndetse n'imitego twakita neza ko ari mitindi. Abasirikare ba leta ya Congo bakomeje kugaragaza ibimenyetso bigaragaza neza ko batagishoboye guhangana muri uru rugamba bitewe n'induru zikomeje kugenda zivugwa ndetse n'agahinda gakomeye cyane kabari mu mujyi wa Uvira. Biragaragara neza ko amabariyeri menshi cyane yerekeza muri umujyi wa Uvira yari yarasizwemo n'igisirikare cya leta ya Congo ndetse na wazalendo yamaze kurimburwa. Abari bayariho bose bamaze kuhava babangira amaguru ingata, nyamara hagiye kuba ikintu gikomeye cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane iz'abasanzwe bakurikirana iyi politiki ndetse n'iyi mirwano. Abasesenguzi ndetse n'inzobere bakomeje kuvuga neza ko 23 iri gutegura ikintu gikomeye cyane gishobora kuza gusandara isaha ku isaha, ndetse benshi cyane nicyo bategereje. Banavuga neza ko izi ngabo za leta ya Congo zishobora kuba zifiteho kanunu ku makuru ko bashobora kuba bagiye gucanwaho umuriro, icyatumye batangira kugenda basubira inyuma bagasubira inyuma nkuko biri kugenda bigaragara. Defense zitandukanye zamaze kuba zambaye ubusa, ibirindiro bitandukanye bafashe ibikoresho baragenda, ndetse bivugwa neza ko hari naho bagiye basiga ibiremereye birimo ibyo badashobora kwikorera nyuma yuko bamenya amakuru ko bashobora gutungurwa. Bagiye kibuno mpamaguru, igitutu gikomeye cyane ku ngabo za leta ya Congo. Ariko kandi dukomeza no kuvuga
neza ko ibihombo bikomeje kwitura kuri Tshisekedi. Mu by'ukuri bisa nkaho Antoine Felix Tshisekedi Chilombo ibijyanye no kuba yashora amafaranga yo kugura ibikoresho kuko afite ibyo atanga ntabwo bimugora cyane, ariko ibikoresho nabyo bimaze gutikira ni byinshi cyane, kandi kugira ngo bigezwe ku mirongo y'imbere ku rugamba bitwara igihe kinini cyane. Icyo benshi bavuga neza ko uko ari ugutsindwa kwa kabiri mu by'ukuri. M23 yagiye yigarurira ahantu hari strategique mu bijyanye n'urugamba nk'uko bigaragara, ku buryo kudeplasa ibikoresho biva mu bice bisanzwe bikontororwa n'ingabo za leta ya Kongo maze bikagezwa ku mirongo y'imbere ku rugamba bigoranye kurusha uko byahoze na mbere, kugeza ubwo ibikoresho bimwe na bimwe bisabirwa inzira bikaba byatwarwa mu ndege, ibindi bikanyuzwa mu bundi buryo, ibiguzwe bikoherezwa ku butaka bwo Burundi diregite kugira ngo ariho biza guturuka binyuze ku mupaka wa Gatumba ndetse na Kavimvira, maze M23 ntize kubona uko yaza kubitega bitewe n'ibice biturukamo. Nyamara ibingibi ntibibabuza kuba bigera ku mirongo y'imbere ku rugamba bigatangira kuba byakongorwa nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ubu tuvugana rero igisirikare cya leta ya Kongo hasa naho hatangiye kurwana umutima, kuko imbaraga zo zararangiye neza mu gihe AFC M23 yo isa naho yabaye nshya nk'uko bigenda bigaragara. Abasirikare benshi cyane bongeye kuba deployed mu bice bitandukanye nko ku mupaka w'u Burundi n'igihugu cya Kongo, akomeje kugenda hatera ubwoba perezida w'igihugu cy'u Burundi uvuga neza ko AFC M23 yatangiye kumuhumekera mu bitugu, nyamara nawe uyu mugabo ntiyorohewe. Generali Sultani Nziramakenga Emmanuel, uyu kandi akaba umugaba mukuru w'ingabo za M23, benshi bari kuvuga neza ko uyu mugabo ari mu bihe bye kuko ari gukubita atababarira, maze agakomeza kugenda yadivatsinga nk'uko yagiye abibwira aba basirikare ko gahunda ari Kinshasa bagende gukuraho leta y'abajinga nk'uko akomeza kugenda abivuga. Nta gahinda gakomeye cyane, ni ibihombo karabutaka byongeye kwisanga byamaze kwitura kuri perezida w'igihugu cya leta y'u Burundi. Uyu mugabo nyene cyubahiro Son Excellence General Evariste Ndayishimiye utegetse igihugu cy'u Burundi yongeye kwakira inkuru mbi cyane, ni inkuru ncamugongo, inkuru ishobora kuza gutuma benshi mu bakurikiranira hafi ibyo Burundi baza kugira neza ko ari imyaku cyangwa se akagambane gakomeye cyane nk'uko biri kuvugwa. Nanone byamaze kugaragara neza ko ubu tuvugana drone ebyiri zamaze gutwika intwaro zikomeye cyane z'igisirikare cy'igihugu cy'u Burundi zanyuzwaga mu kiyaga cya Tanganyika. Induru ziravuze, ibintu birakomeye, u Burundi buraza kubaho gute? Izindi ntwaro ziratwitswe. Ni inkuru zivugwa neza ko harimo intwaro zo ku butaka zari zitwawe ndetse hakaza kugaragaramo n'andi mato mashya. Ibi byose izi drone bivugwa neza ko zishobora kuba ari za AFC M23 zamaze gutanga isomo rikomeye cyane. Amakuru agezweho aragaragaza neza ko igisirikare cya AFC M23 cyongeye kwihanangiriza ku buryo bukomeye cyane izi ngabo z'u Burundi neza mu kiyaga cya Tanganyika, ho haje drone ebyiri zibasha gutwika izi ntwaro bivugwa neza ko n'ubundi nyinshi zari zo guhangana na AFC M23, maze uyu mutwe wa AFC M23 wongera kwigaragaza neza ko wamaze gushyiraho ingamba zikomeye cyane z'ubwirinzi, ingamba zigamije guhangana n'ibi bitero nk'uko bigenda bigaragara. Ni inkuru igezweho ariko ikaza kuba inkuru y'agahinda gakomeye cyane ku butaka bw'u Burundi, kuko M23 noneho iri kuburizamo ibitero aho biri gutegurirwa. Intwaro zongeye gutwikwa, drone zigera kuri ebyiri zo mu bwoko bwa kamikazi zitwitse ibimodoka by'intambara byari bipakiye mu makontineri ari mu mato manini cyane nk'uko bigenda bigaragazwa. Intwaro zirwanira ku butaka, amato bivugwa neza ko izi zose zari iziturutse mu gihugu cya Tanzania, aho zari zimaze igihe kinini cyane bari kudiringa ibijyanye n'imisoro yazo ndetse n'ibijyanye naho ziturutse, kuko bivugwa neza ko zari ziturutse mu gihugu cy'Ububirigi. Amakuru akavuga neza ko zageze ku butaka bwa Tanzania ndetse zita zifatirwa mu buryo bisa naho ari impapuro zitabonekaga, ndetse Burundi buhitavuga neza ko ngo ari u Rwanda rwabitambitse, ariko ntaho byari bihuriye. Nyuma y'uko Burundi bumaze kubona ibyangombwa ndetse n'Ububirigi bukabijyamo,
izi ntwaro zaje kurekurwa ku Mwaro ku ruhande rwa Tanzania, nyamara kugera ku butaka bw'u Burundi habura ibirometero bike cyane bigera kuri 3 gusa, dore ko ahangaha kandi hari hamaze gutegurwa igisa nkaho ari korutege ikomeye cyane, ndetse no kuza kureba niba izi ntwaro izatumijwe arizo ntabwo zibashije kwambuka, haburaga ibura igihe gito cyane ngo zibe zabasha kuba zagera ku Mwaro. AFC 23 niba ariyo ibikoze yabiteye igihombo gikomeye cyane, ariko nanone inatanga ubutumwa kuko izi ngabo z'u Burundi zakomeje kuyitambika ndetse kwibangamira no kwigabaho ibitero bitandukanye, kuba yafata umwanzuro initiative ikomeye cyane yo kuburizamo izi ntwari kaza kuzigira nete rikazigira ubusa, ni ikintu bisa nkaho cyaba ari ikintu kiri strategique mu bijyanye n'urugamba. Ubu tuvuga n'ingabo z'abarundi bivugwa neza ko ibice byose zereremo ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo hano mu bice byegereye Uvira, zatangiye gukora amayuzuro ndetse 23 yatangiye kuba isohoka mu bice byayo, ndetse aho yari ifite amakampa atandukanye, amatraining wing yose 23 yamaze kwigira imbere, kuko yamaze kubona neza ko aba basirikare b'u Burundi bafite igihunga n'ubwoba nyuma y'uko ibyari kubatabara bimaze kwangizwa ku buryo bugaragara. Ni inkuru zivuga neza ko ibi byamaze gutwikwa n'izi drone, ndetse harokotse mbarwa, bivugwa neza ko kandi harimo n'amadrone yarari mu makarito yayo, bivugwa neza ko yiganjemo drone nto cyane, bivugwa neza ko zari zitanzwe n'Ububirigi zigera kuri 200. Benshi bakibaza ikizi drone zari kuzakura, ariko bikavugwa neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi yagiye atakira Ububirigi ababwira neza ko nta bikoresho birwana ndetse n'ibirinda afite, bakabaye bamufasha kugira ngo bazakorane mu migambi bari gupanga. Ubu rero bisa nkaho ibi byose bimaze kuba impfabusa. Perezida w'igihugu cy'u Burundi utorohewe kugeza kuri ubu ngubu ufite ibibazo bikomeye cyane, abamurwanya mu gisirikare bakuru batamworoheye, bashaka no kumukura ku butegetsi, babi bamutera kudeta, abashaka kumuhitana nk'uko bikomeje kugenda bigaragaza ibimenyetso, abashaka kandi ko atazongera kwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu kuko yatanzwe n'ishyaka rye rya CNDD FDD, ariko bikaba bitavugwaho rumwe. Ibi byose biri kumuhuriraho umutwe ugashyuha, kamera nk'uwicariye intebe ishyushye, none n'ibikoresho yavugaga neza ko bigiye gutuma igihugu kiba kiri safe muri ibihe bigoye kitangiye kwinjiramo mbere y'amatora, aho batekereza neza ko bashobora no kuzagabwaho ibitero na Red Tabara bikomeye cyane. None amakuru atugira haravuga neza ko bikubitaniyemo n'izi ntwaro, ndetse umutungo ukomeye cyane w'u Burundi wamaze kuba utikira. Amakuru akavuga neza ko ubu tuvugana ingabo z'abamarine, no kuvuga ingabo zirwanira mu mazi ku ruhande rw'u Burundi, zagerageje kuza kureba ko ari icyo zaramura, ariko bisa nkaho byari byamaze kurangira. Ni inkuru y'agahinda rero. AFC 23 ntabwo irigamba iki gitero, dore ko 23 itanakunda kwigamba ibitero nk'ibi, gusa nanone nta official statement irigera isohora ivuga neza ko hari operation yakoze. Gusa ibi ni ingabo z'u Burundi ndetse na leta y'u Burundi bamaze kubivuga, kuko bavuga ngo neza ko nta wundi mwanzi bafite, nyamara birengagije neza ko bafite Red Tabara, nubwo bavuga neza ko idafite uburyo bwo kuza kugera muri ibice n'ibi bikoresho. Ni inkuru nyine yakomeje kugenda ibabaza abenshi cyane ku butaka bw'u Burundi. Ntabwo byoroshye rero. Nanone Tshisekedi we ibi byo akomeje kugenda bihomberamo, kuko uko ingabo z'abarundi zigenda zicika intege, zigenda zishira kuri ubutaka bwa Kongo, niko Tshisekedi nawe agenda yegera intsinzwi, yagenda yegera kwamburwa ibindi bice. Amakuru aravuga neza ko 23 yamaze kwigerera mu tundi duce nk'uko bitangazwa. Umujyi wa Tushunguti ndetse ahangaha ni muri Karehe wamaze kwigarurirwa ku munsi w'ejo, n'ibindi bice 23 ikomeje kwa advancing igaprofita ku buryo bukomeye cyane. Iki cyuho kiri muri izi ngabo za leta ya Kongo, ndetse gikomeje kugenda kigaragazwa nuko bakomeze kugenda bakora amawizidoro basubira inyuma, gutsindwa gukomeye cyane kongeye kugaragara kuri izi ngabo. Nagahinda gakomeye cyane rero gakomeje kugaragara ku ngabo z'u Burundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC mu madefense atandukanye. Batangiye gushyira ibikoresho ku rutugu, abakora ingendo z'amaguru batangiye kugenda, ndetse abaza gukoresha imodoka harimo abakuru nabo bivugwa neza ko imodoka ziri buze kubakura mu madefense ari muri risk, kuko bakeka ko 23 ishobora kubataka isaha ku isaha.
Inkuru igezweho nanone ni inkuru yemeza neza ko Bujumbura Airport, Bujumbura International Airport, iki kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye cyo ku butaka bw'u Burundi hariya i Bujumbura cyamaze kwinjirwa nanone ku buryo bukomeye cyane n'abataramenyekana bakuyeho systeme, ndetse bisa nk'aho iki kibuga kitari mu maboko yabo mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ubwoba bukomeye cyane, benshi baravuga neza ko ubu tuvugana ari umunota wa 28 iki kibuga cy'indege kidakontororwa n'abasanzwe bagikontororwa. Bisa nk'aho systeme zinjiriwe iki kibuga cy'indege nta ndege kugeza kuri ubu ngubu muri iyi minota ishobora kuza kuhagwa, ndetse bamaze gutanga warning, ndetse ku ndege zagombaga kuza kuhagwa bamaze kumenyeshwa neza ko atari bo bari gukontorora iki kibuga, ndetse ko systeme zavuyeho. Ninde wongeye kwinjirira amabanga y'ikibuga cy'indege? Ese bigenze bite? Nubwo babukomeye cyane i Bujumbura, benshi baravuga neza ko intare za Sarambwe zabigizemo uruhare, kuko bivugwa neza ko intwaro ziza ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi ziba ziri buze gukoreshwa ku butaka bwa Kongo, zikoreshwa n'izi ngabo ziri gufashwa n'igihugu cy'Ububirigi. Aha rero mama 23 benshi ntabwo barasobanukirwa uko ikoresha ndetse nuko yinjirira izi systeme. Ese mama 23 ifite abayiti bakomeye cyane ku buryo ishobora kuba yagira kuri uru rwego, cyangwa se ikorana na bamwe mu bakora kuri iki kibuga mu rwego rwo kugira ngo ize kugenda ishyiraho izi ngamba zisa naho ari z'ubwirinzi. Izi ndege zagombaga kuzana intwaro ntabwo zishobora kuhagera mu gihe hari ibibazo bya hato na hato, ndetse bavuga neza ko iki gisirikare cya mama 23 aricyo kiba cyashyizemo akaboko, ariko nubwo badasobanura neza uko bikorwa. Inkuru ziravuga neza ko abagenzi benshi ku kibuga cy'indege cya Bujumbura bahawe igice bazajya bakoresha, ikindi gice kimera nk'igihinduwe igice cya gisirikare. Iby'abaturage benshi cyane batanishimiye, bavuga neza ko iki kibuga cy'indege kuhagira serivisi zabaye mbi cyane, ndetse bisa nkaho haba hari n'umuvundo ukomeye cyane bitewe n'ibikoresho bya gisirikare byagiye bihashyirwa, ndetse ibindi byagiye bijyanwa mu bice bitandukanye, ari nabyo byagiye bitwikwa mu bitero bitandukanye twagiye tubabwira. Amakuru rero aravuga neza ko systeme z'ikibuga cy'indege zavuyeho, sibo bari kuzikontorora, abasanzwe bazikontorora. Biravugwa neza ko kandi amabanga ashobora kuza kumenwa, ndetse bikavugwa neza ko ashobora kuza kuba ikintu kidasanzwe. Ikibuga cy'indege si ubwa mbere itumanaho rivuyeho, noneho ni ubwa mbere bigeze mu minota 28. Bivugwa neza ko igihe kigeze kuvaho iminota myinshi, nanone cyabaye iminota 26 n'amasegonda 45. Kuri ubu ngubu ibi ni ibintu biba bidasanzwe kugira ngo ikibuga cy'indege kibeho kidafite amakuru, radar zidakora, ibintu byose byahagaze. Ibintu benshi bavuga neza ko ari kwindirirwa gukomeye cyane. mama 23 niyo babishinja, benshi baravuga neza ko bishoboka nubwo benshi batabyemera, kuko na mama 23 ntabwo iza ngo ibyigambe. Ibi rero bikagaragaza neza ko i Bujumbura ibintu bitoroshye. Ndanakubwira neza ko kandi ingabo za leta ya Kongo zikomeje kuvuga neza ko abarundi bakomeje kugenda bazinaniza, mu gihe aba basoda b'u Burundi bamaze igihe kinini kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bamaze kwiramanta, bavuga neza ko batagishoboye ndetse guhangana mu gihe badahabwa ibyangombwa nkenerwa by'ingenzi ndetse ngo bitabweho. Nyamara abarundi basa n'abamaze gucika intege, ni mu gihe bimaze kugaragara neza ko nyuma y'uko inama y'igitaraganya Etat Major y'u Burundi yafashe umwanzuro wo kuba yakura aba basirikare kuri ubu butaka, hagaragaye ikimeze nko kutumvikana gukomeye cyane. Ese byaje kurangira bite ko Tshisekedi yari yabwiye General Neva ko we bazakomeza gukorana, nyamara General Neva nawe akareba kwirengagiza ibyo akura muri iyi deal ikomeye cyane yo kuba yashora abasirikare muri iyi ntambara, maze Tshisekedi akamuhundagazaho ibijyanye n'amabuye y'agaciro ndetse n'andi mafaranga, amadolari menshi cyane. Ibyagiye bituma bamwe mu basirikare bakomeye cyane, by'umwihariko umugaba mukuru w'izi ngabo z'u Burundi General Prime Niyongabo, benshi bakomeje gushimangira neza ko ashobora kuzahirika ubutegetsi, kuko ntabwo ari guhuza na gatoya n'uyu mugabo utetse iki gihugu cy'u Burundi. Benshi barakomeza kuvuga neza ko General Neva ahadatuje, asa n'uwicariye intebe ishyushye, igitutu gikomeye cyane hashobora kweguzwa. N'ubu ngubu benshi baramushinja ko akomeje kugenda yica bamwe mu bagiye bamenya amabanga ye ndetse n'amanyanga akomeje kugenda akora. Minisitiri w'itumanaho ndetse n'itangazamakuru Gabi yarishwe, benshi babishinja perezida w'igihugu cy'u Burundi, bashimangira neza ko yabigizemo uruhare rukomeye cyane. Kuri ubu rero amakuru arakomeza kugenda agaragaza neza ko General Neva adatuje, imigambi yose yari afite yaburijwemo, uretse kuba akomeje kugenda agerageza guhinduranya abasirikare barinda ingoro y'umukuru w'igihugu, abasirikare barinda ibice bitandukanye ndetse no ku nteko ishinga amategeko,
aha hose yagiye ahindura abasirikare kugira ngo hatazagira abaza bagahita bakora ikimeze nka kudeta, maze uyu mugabo akaza gusigara nawe ari umusivile cyangwa se ari umusirikare usanzwe. Bivugwa neza ko amakuru akomeza kugenda agera kuri uyu mugabo aturuka mu butasi ari uko harimo benshi cyane mu bayoborana batamwifuza ndetse bagiye bacura kudeta nyinshi cyane igihe gitandukanye, ari nacyo cyatumye mu minsi ishize uyu muperezida w'igihugu cy'u Burundi yarafashe umwanzuro ukomeye cyane wo guhindura bamwe mu basirikare bakomeye cyane, akabakura mu nshingano, bamwe bakirukanwa, bamwe bagafungwa, abandi bagahindurirwa inshingano. Ibi byose yabikoze nyuma y'umugambi wari ukomeye cyane wo kumutembagaza ku butegetsi. Uyu kandi Neva, perezida w'igihugu cy'u Burundi nyene cyubahiro Evariste Ndayishimiye, yivugira kenshi mu ruhame ko ari indyarya abarundi, ko nabo bayoborana bamuryarya ndetse ngo bajye bashaka no kuzamwica. Ibi yabivuze inshuro irenze imwe mu ruhame ndetse bikagaragaza neza ko asa n'utizeye umutekano we. Benshi mu barwanyi b'igisirikare cya M23 bagiye bihanangiriza binyuze mu matangazo yasohoye, ndetse M23 agasinywaho n'abayobozi bayo, bakabwira General Neva ko ibyo ari gukora byo kohereza abasirikare kuri ubu butaka ari ibintu bibi cyane ndetse bishobora kuzamukoraho. Ni nayo mpamvu iyo habaye skandali cyangwa se ikibazo gikomeye cyane mu Burundi, uyu mugabo ahita atekereza M23 bwa mbere, kuko azi ko ariyo yabangamiye igihe kinini ndetse igenda imuha warning. Ibi rero nibyo bimushyira ku gitutu gikomeye cyane, ndetse kugeza kuri ubu benshi baravuga neza ko abapolisi ndetse n'abasoda bashya ku nteko ishinga amategeko kuri radio na televiziyo by'igihugu, ibi byo bimaze kumenyerwa, bahindurwa hafi ya buri cyumweru, ibintu biteye inkeke, ndetse benshi bakavuga neza ko uyu mugabo azakomeza kugenda asa naho adafite umutekano kugeza igihe azemerera gukura abasirikare be ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kuko bigaragara neza ko benshi mu basirikare be ibi ngibi ari byo bagiye bapfa, bamwereka neza ko ibi ngibi ari ugukoresha igisirikare mu nyungu ze. Ni inkuru zigezweho none zemeza neza ko abatanshuro, aba ni abasirikare b'abazungu baje gutanga umusada ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Noneho ibyababayeho bisa no kureba intare mu maso, intare kandi yakomeretse igomba kukugira nabi uko byagenda kose. N'amakuru agezweho agaragaza neza ko igisirikare cya FCM23 cyongeye gukora operasiyo ikomeye cyane, kiza gutungura abatanshuro bari mu nyubako bivugwa neza ko basanzwe bacumbikamo. Ibi kandi byakozwe mu ibanga rikomeye cyane, aho abasirikare basanzwe barinda iyi nzu baje gutungurwa n'igitero cya FCM23 yaje kugira amahirwe akomeye cyane, itungura abatanshuro nta gikoresho, basa naho bari mu kiruhuko, aho bivugwa neza ko yabasanze barebana amaso ku maso neza. Ibintu byatumye aba batanshuro bagera kuri 3 bonyine aribo babashije kuba baraswa nk'uko amakuru bigaragaza, abandi baza gusubira inyuma ndetse hatangira kubaho kurasana gukomeye cyane. Inkuru ziraturuka Uvira mu isantere ziravuga neza ko ari operasiyo ikomeye cyane ya M23 yatumye hafatwa n'umutanshuro umwe muzima, wajyanywe ku bandi bamaze kuba 13 bafashwe mu bihe birenga 6 bitandukanye. Ni operasiyo zitandukanye. Abatanshuro bo muri Kivu y'Amajyepfo ntabwo byigeze bibahira, kuko basa naho batagize aho kwikinga n'ubwirinzi budasanzwe. Abatanshuro bari gukora ku gishoboka cyose kugira ngo haze kuboneka igisa naho araho kumenera. Ikirere cy'M23 muri Plaine d'Or bivugwa neza ko kiri mu ubwirinzi bukomeye cyane. Igisirikare cya leta ya Kongo kandi kikaba kibizi neza ko kitarigarurira iyi Plaine, bisa nkaho M23 kwisubiza inyuma bitakunda. Aha rero niho bamwe bakomeza kugenda bagaragariza neza ko iki gisirikare cya FCM23 kiri gukomeza kugenda kigerageza kuburiza mu ibitero aba batanshuro. Rero bivugwa neza ko yari inzu bivugwa ko irimo abatanshuro bagera kuri 6, hagati ya 6 n'8, ariko M23 muri iyo operasiyo yaje gusanga abagera kuri 3 hanze, ndetse amakuru akavugwa neza ko aribo banarashwe, undi umwe yaje gufatwa mpiri. Nyuma yaha haje kuza ramforo y'abasirikare bivugwa neza ko ari abasanzwe babarizwa muri batayo ya 3 yaturutse ku butaka bw'u Burundi. Barasanye ku buryo bukomeye na M23 nyuma yo kumva amasasu aturika, ariko yari amasasu y'imbunda ntoya, kuko izi ngabo yaba M23 ndetse n'abatanshuro barwanye barebana, hakoreshejwe uburyo bwa gikomano ndetse n'intwaro ntoya, biza kurangira abatanshuro bahasize ubuzima. Gusa amakuru avuga neza ko uretse umusodo umwe wa M23 wakomeretse ndetse umukomando umwe mu bari muri operasiyo, nta musirikare wa M23 wasize ubuzima. Ibyo benshi bagaragaza neza ko iyo operasiyo yari